igice cy'ambere match itangira muri match Mackenzie arabyumva nyine natangiye kubona ko ari makina nabe n'ikibazo ati kuramo Mackenzie umutoza aramubwira ati buretse barakina Rayon Sport irishyura urumva penalty yake kuko niba byibuka neza ubwo igitego cy'ambere nyine n'icyo abantu barimo babona cyashuti niba video ihari igitego kiza cyane shuti yazamu rwego nadushakira video shuti nosa ndakubwira ko sinari nababwira ko tuno mu kiganiro ewe ku musore twa twamushizemo twebwe ko agomba kwataka we namubanje mutwatikiwe twa ewan ameze neza cyane pe baka niwe rapi ndo gushiramo uri awe muhanga ngo nkoko nifi wapi yari mu kibuga ariko nkoko nifi yabanjemo nkoko nifi yarawo banje rwose we na baka ba ubanjemo arabeshya rwose no kuvuga iki Kevin abwira umutoza ati kuramo Mackenzie atikuramo Mackenzie cyamunaniye byanze abibwira n'abari babungirije hari aba baromamina basasha ati mugire vo mubwire umutoza akuremo Mackenzie umutoza aramubwira ati buretse barakina bajya muri vestiaire bageze muri vestiaire Kevin abwira umutoza ati dufashe tubabarire kuramo Mackenzie abyumva nawe noneho nawe yumvite mudukuriremo tudufashe tubabarire dukuriremo Mackenzie mu kibuga umutoza ati buretse baragaruka amajwi ngo karimo arumvikana ariko nyamara none abantu bafite neto akanye amajwi internet amatwi amajwi yarukona atari neza ibintu nyamara bimeze kombona hano ku butumwa bwa ati rwose ni amajwi yanuza ya video yihe bidoso ishara ukamaze kubona yakureho eh yakureho nibye amajwi yakureho mara akarementafiare unizere ko nimeze neza cyane muso cyane bita jogo nuko uvuga iki abatarimo bameze neza yanga kumva amafoto yeto ejo muri stade eto yara hari ariko nuro bitaraju kandi mwari mwegeranye uko regis yaravuze ati nimba eto ari burayi Rayon Sport awukiwe. Je nacyo nagenderagaho. Sinzi ko ari ino. Hari aho bicaye Axel. Mwari hari banyobeje. Bamise kugura ku bareyo nabwiye ko bari butsinde. Nabwirize ko eto ahari. Iyo hari. Eh. Niwe mpuguke ya Pierre Mujyanye. Namba yobera. Yewe ari burayi. Wari bakwemeje ko ari burayi. Udusoreza umutyo Mackenzie. Atari ahagaze neza. Ntawamenye. Bavuga ngo Kevin aramubwira ati mukure mu kibuga noneho umutoza araresista umutoza araresista aranga igice cya kabiri kigitangira bakiza minota itanu ya mbere Aimable abona uburyo bwiza santere nziza ya Omborenga Aimable urabona ahantu yatsindiye igitego ku ruhande rwa Mackenzie. Ahubwo yahageze neza ku ruhande rwa Mackenzie rwose. Aimable yahageze. Yari muri kufura bate kuri rero. Aimable umukinnyi n'ubundi ufite reflexes z'abataka. Ukunda igitego cyiza kandi yarantunguye gye. Niba akunda gushaka igitego na kenshi. Iyi kipe irimo yataka Aimable aba ari muri surface. Ariko ari ya set piece cyangwa igitego cyabonetse n'ubundi bazamuye. Ntabwo ari set. Yahaye nziza. Cya itego hano cyaturutse cya kabiri ko nabonye Omborenga yarabonye umpira k'elimine umuntu agatera centre wajyuka reba da reba dushakira video y'igitego cya kabiri rwose sibyo bareba ahantu cyako warurangaye gitsindi wari umupira uteretse uvuye mu muhande bw'ibumoso bwa Rayo iburyo bwa APL ujya kwa Seburengo amanuriramo turi kuvuganisha kuri Mackenzie uhagaze nabi ku mpamvu wenda zuko atariye neza cyangwa ataraye neza cyangwa se yahuye n'impugu cyangwa se ari byinshi tamenye ukuri kwa Kevin nka kapiteni amaze kumutoza byanze muri mita sinzi uko yabikoze ariko yakominitse president wa Rayon Sport Rayon Sport iriho nabi pe Jean Fidel wayumvira ibyo bintu yabwiye umuntu muri mita yabwiye umuntu ati umpamagare umwe mu bari kuri bench bafite telefone ati uhamagare president urumva ubwire president uwo mutoza yanze kunyumva ubwire president ategeye kumutoza akuremo Mackenzie kugaragurika rwose ariko rero tugiye ku rundi ruhande nuko turi kubivuga ubicisha ku ruhande impamvu yatuma Kevin arikomeza yinsista ngo bakuremo umukinnyi ntabwo yaba ari impamvu ya meforme yuko umukinnyi ahagaze nabi mu rundi mu yindi nzira nuko Kevin yatekerezaga ko Mackenzie yari ejo
ejo reka nyunganireho ejo muri amazu twatwiciyemo itangaza makuru half time irangiye Jean Paul Nkurunziza ejo ari muri VIP na Emile Kalinda bicaranye half time irangiye Jean Paul yaje hano nge nari ndi mu hari wegeranye neza na VIP muri karakazi ko ku Rwanda aravuga yego hari umuntu na he telefone yange nayime mpamagare muri vestiaire yuko Mackenzie mbonye amakuru yuko yariye bamudukiza atagaruka muri Deze mu mita ubwo rero Karenzi yaje kuvugiza ikipe Karenzi yaje bica ku Rwanda yaraje bretse gato ndaza kubijyaho neza yaraje ndimo ndabona ibyo yagenze Yabaza biravugwa ko yaba yariye reka ninde mufite telefone ngamagara mu vestiaire bamudukije Jean Paul kandi ibyo byabaye atarariki cyakabije yari muri vestiaire igice mbere kirangiye Jean Paul yaje agati nayo munacagira telefone mumuntu ngamagara mu vestiaire tubonye amakuru ko yariye ko ashobora kuba hari uburyo yabonye bituko ituma yitsindisha Jean Paul yaje telefone sinzo ari bayimucanye cyangwa imufashije arasohoka nyine yikubita bwa ati ubona ashaka nko uburyo ashobora kujya vestiaire cyangwa no communication ituma amakuru ajye ntagaruka ariko iyo information yaratambutse kandi ko ushije byabaye muri match mugani refes on tweet icyabaye ngo ahagataho icyarugeze yarahamagara president Kevin atuma ngo umuntu witwadirie team manager wa Rayon Sports ngo yaje kujya muri telefone ya Mackenzie Adri ngo abona message ngo ya mobile money ya mupenze to muri APR urumva uretse noneho iyo message niyo yabaye ikibazo ariko message Iba niye amafaranga ibihumbi 30 by'u Rwanda. By'amanyarwanda. Kandi message iba niyo mu meza birashize. Eh. Mu meza birashize? Yes, ni ibihumbi 30 kandi niyo mu meza birashize. Okay. Mackenzie ngo warabimaje arabwira ati okay. Eto ngiye maze imyaka irenga 20 mu mupira. Nziranye nawe he? Eto nziranye nawe imyaka yose. No kugiye abana banje n'iziyo mfite ikibazo cy'ama rivale. Eto yashatse gukina muri Kiyovu kandi cyo gihe hariye cy'Amerika kandi ntuzi yarahamba. Barakinye muri Kiyovu. Ati ngiyewe eto n'abakinyi cyane bararo bitabara bazanzwe n'uri kibazo akanyoreza 30 n'iki. Kimwe nuko sije genyine. Nabandi bakinyi bose ba Peri hano ba Yohana baziranye nawe kandi bafite ikibazo aracyibatura ariko aho ngiye jewe ndu umuntu wo kurya ruswa y'umu 30 kuri match n'ingi arahubwiye ati none match are Mackenzie nwe abantu bitwaye nabi ayo meza abiri ufusha gusanga n'icyo gihe abantu bari mu match are ya Peri ariko kwaje kuri ariko amazameje abiragerageje oya ndavuga arese zyabereye ari ni cyumuri gishize oya match are yo mu champion yona irgi ni ruturu muri champion abantu bibuka manje baramunye aho se nanye nimwe manje Mackenzie abantu batashye ngo uyu ni we cyangwa yaramugejeje bageze mu operation neza amumeze operation operation ko numva kuzi nuko uyu nani Kevin yakomenetse muri tribune message niba yarabwiye Jean Paul ngira ngo niho nabyumviye kuko yaje avuga ati muri telefone mbonye amakuru Jean Paul abwira president kuko Jean Paul ntanu yahuye na president kuko nari nitaje mu mbareba president yafashe abantu bavuga bati mupenze to ninde shyira amafoto abantu muri president yafashe telefone uko sifuzi baragowe president yafashe telefone ukora mutwe ntatanga umutuku ubonye kuri penalite abafana abakinyi kuntu bagiye kuri ati ari batwagira ko bakorodo banavuga ati imeze bite president wa Rayon Sport litaya duwa yezu message imugera imugezeho afata telefone ahamagara umuntu uyitwa Sasha mtoza mu batoza bungirije ari bande tushe hari Noneho aramuhamagara aramubwira ati ntanze itegeko nka president wa Rayon Sport. Ubwiye umutoza ngo ntanze itegeko nka president wa Rayon Sport. Kuramo Mackenzie. Nzigimana rwose. Baba mukuyemo. Igitego cya kabiri kimaze kujyamo. Mackenzie
mukuremo nona ha president order atanze itegeko tanze itegeko kuramo Mackenzie mu kibuga mutoza babashyuje Sekamana Maxime araza amukura amukuramo match iraba irangira ari bitego bikuri kimwe ndaye turaza kwigarukaho match bageze muri vestiaire match irangi bagezemo umutoza Pacquiao arabareba umutoza Pacquiao aravuga ngo jewe simfite icyo kuvuga no muri interview pemo kiganiro itangaza makuru ya bigarutseho ngo jewe simfite icyo kuvuga icyo nababwire aravuga ngo captain Kevin Muhire gira icyo uvuga fata ijambo gira icyo ubwira abagenzi bawe namu numara kuvuga mwigendere ndavuga nanjye mwigendere nuko Muhire Kevin yarahagurutse afata ijambo aravuga ati bakinnyi bagenzi banjye sezo yacu irarangiye bamwe abenshi muri twe amasezerano abantu bararangiye impuguke bari kuyibona uyu kiri kuri screen impuguke uyu aso umwana umushaka iyi umwana ufite gukora ufite wambaye ishati umwana w'ikimisagara w'ikimisagara wambaye ishati imeze nk'ikoboye daere nuko Icyabaye ni iki? Kevin aravuga ati kumwemera. Shura kumwemera. Kevin aravuga ati bakini bagenzi banjye. Ibintu birakaze. Tuvuyemo. Sezo irarangiye. Sezo yacu irarangiye. Abenshi muri twe amasezerano ari kugana ku musoro. Arasojwe. Sibyo? Ariko ubutumwa bwanjye ni bumwe. Yaba hano, yaba aho tuzajya. Muri twebwe harimo abantu b'indyarya. Harimo abantu babi. Harimo abakinnyi b'indyarya batugambaniye. Iyo ni ijambo rya kapiteni. Aho tuzajya ubutaha ntawamenya. Iyo mico tuzayireke. Tuzayireke si myiza. Yo kugambanirana yo kugira gutya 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 twatsinzwe arababaza ati ese bakinyi bagenzi banye Rayon Sports perezida wayo Jean Fidel hari icyo twamuburanye byinshi mu matamatama bati birahari abandi bati mu matamatama turakwezi kwa kane kuraho ngama aho ntibabyumvikanaho kandi ubu ntibabyumvikanaho ko avugira komite kandi bo batayemera urivuga ko byageze naho Kevin wundi uriya Kevin wundi Kevin yigeze kurwana na Iranzi kuri ibi bintu byo kuza kuvugira abantu ibibazo bifite ibibazo bya mikoro we akaza kugira ibyo ababwira barwanye Kevin rero nawe Muhire kapiteni ni cyo twayiburanye abakinnyi ati turabona Roma noneho aba pro Mackenzie nabo bibabaje urumva harimo abakinnyi bemera ko umukinnyi ashobora kugira meforme urumva umukinnyi umwe yabwiye mugenzi we atari kubundi yutubwira gutya ahagaze ati we ubu niye tugambaniye macare ibitego yarushije atera hejuru ntabwo match yari yarangiye ese ubundi muri iyi match uretse agapenalty na Mackenzie yari gutsinda yadufashije iki muri match yakoze iki umukino urameneka muri vestiaire arendagira uwashinja ubugambanyi kuko bivugwa ko bashinjaga Mackenzie bashinjaga Mackenzie na Clement Crema basinye muri mukera bizagenda bivuga tubigarukaho buhoro buhoro ariko
abazakurikirana neza basanga na Rudasingwa uriya mwana nawe yishobora ko yarasinye muri APR uriya mwataka se Kerema Breze uriya munyeza muzabibona byose aya Breze wapi abo bandi bari ubushize byaragerageje ariko ntibyaho abo bandi batatu Oh, enda shako harabaye ibiganiro ariko kirema kwanza no mukinyi wayo hahe. Kirema we ni wape. Shimwe Kevin warwanye na Iranzi. Shimwe niwe yavuze nubundi. Shimwe uragiye masimbo ejo. Yawushije tego kidasanzwe. Ariko cyo twari. Nuko uvuga iki? Bati ariko se ubundi we yakoze iki? Ntacyo. None se ubu na Olivier Kwizera yari yese? Ko nawe ibitego byamucaga abireye. Ko nawe ibitego byamutsinze? Mado. Bidasobanutse ubu nawe yari urumva kuko nzi ko Kwizera numwe mu bakinnyi badashobora kurya ruswa ya APR Madon Kwizera ntabwo ari umukinnyi gena defender ngo mwi nava ngo umugira umwere ko mwishingira hariyo mwishiku ku buryo wavuga ati ararenga kumuhagarara abarango habiri ubwayo ntabwo ari umuntu wavuga ati uyu ni inyangamugayo reka mwize haba muno muri national sino ko tibyo nanga kuri no match jamara mira rwose ubona ari umuntu udesova cyane uyu ni Salvatore Umureyo ati umwaka utaha uzawutubaze nicyo nkubwiye tugiye gutegura uko bizagenda kandi neza Salvatore rero mbwiye ikintu giki ngo bimbabaje cyane ubuge numwe mu bantu yavugaga ati Rayon Sports izagenda neza hatarimo Sadate uyu munsi Sadate ari kuyobora Salvatore Gutese aramuyobora ega Sadate ni nka ubona ko baracyagendera ku myumvire n'imitekerereze ari ibintu bya twiga muri za science na amateka ngo gupanse grec igitekerezo cy'abagere kibuye ari igurutse ugasanga abantu bagiye ibyo biyoboye ko biro biracyakora panse Sadate imitekerereze ye niyoboye reyo akakanya tuvuga Salvatore rero arimo muri iyo komite kandi uzarebe Sadate no yicaye ni mu cyubahiro nyine cyagenewe abareyo prezida vice prezida begenye na prezida nuko ngo aramuyoboye ubwo ni do prezida prezida ni Sadate vice prezida Sadine prezida retired prezida ni retired wa muntu ariko icyo tuvuga yewe tujye dukomorosyo dukomeninga sinzi havuzwemo byinshi mino operation havugwamo impungenge ko umuntu yakoherereza amafaranga umukinnyi niki ibyo bikama yabitekereza ko sizanukanze nanone bikorefaho amaramira ko ni sawa ni ikibazo ki nagize ni sawa ubwo rero bikaba ikibazo kandi biranumvikana ku ruhande rumwe ariko ibibazo byose byaba byarabaye haba umukinnyi wari ibazaho umukinnyi giza kitabaza umuntu wo muri mukeba n'urukiro ikibazo gihari abareye umuze kugishakishiriza muri APR umuze kugishakishiriza handa hariho hose ikibazo kiri muri Rayon Sports iyobowe nabi cyane ndetse kuva ku bayobozi bo mu ntibaho ngaho mu biro kuzagera kuri abo mu kibuga kuko na Kevin nakubwiye ngo Kevin umbaje mu capitaine rero yagize we mu capitaine rwose usuzuguritse mu kibuga ibyo yakoze yayifashije kugeraho ibibazo bya ubona ko ntabwo yigeze ibikipe bava mu capitaine ahagaze yageje kuri hashoboka haba kuba intangarugero we kugitike muri statistique n'iki bwitanye mu kibuga n'ibindi nkuko ntuyaje avugwa haba ndetse no kugera ku rwego rw'uko nibyo bibazo nyine byose uko bigenda bibiza uko abana n'abagenzi be bigeze ahantu umva ba bakinyi bagenzi bari kurwana yabaye nk'umuntu navuga ngo w'agakingirizo ka komite itari gukora inshingano zayo mu ikipe nari umuvugizi wayo abakinyi rero ntabwo ibyo babibeshywa ntibabundi bikunze kubaho rwose ndagwashye rero urumva Rayon Sports mirekereje yayizaho yaje asimbuye Sadate Sadate wari ufite ahayiroshye ritayadi aza mu nzira itaravugwagaho rumwe aza mu nzira zitari za sport bivugwa ngo aturutse hejuru bandi bati ni RGB muzanye bandi bati nyamara byaba binarenze naho ngaho byavugwaga byinshi cyane aha hagereye yakoze ikosa rikaze cyane ndetse navuga ngo mandaze zose azayobora bizanamugora yakoze ikosa ryo gutuma bikomeje kugaragara ko Sadate ari we umukoreramo cyangwa se agenderaho ariwe mujyanama we wavuga retired ndavuga retired nuko ngo ibibazo byari bihari abantu mugiye batekerezaga ko bishobora kuba bikemutse cyangwa haje umuntu uje kubikemura ariko bakomeje kubona Sadate azenguruka aho ngaho kandi ukabona ko afite ijambo aranyura muri Twitter agira ibyo avuga mu izina ry'ikipe ukabona ni nkawe ukominika ibitekerezo bya retired we udakunze kubigaragaza cyane cyane mu mbuga nkoranyambaga sinzi niba bamwe
ubwo rero byaje ku aba byo byahise bituma abakanabaye hafi retired batahaba akavuga bati biracyari muri wa murongo wa undi wadusenyeye ikipe aracyahari gutyo gutyo retired nawe ntigeze agira abunyaryenge wundi yaza kuba ashaka kugira ngo Rayon Sports imugendekere neza yari kuza mbere na mbere Sadate ku ruhande nibura kerekana ko hatangisha Pitre nshya Sadate ku ruhande abandi akagenda bagati wenda muvunyagaruka tugakora nawe uyu gacinya yaza uyaza yaza ariko nibura Sadate wadahari icyo kintu yagiye yarakishe kandi n'ubukira cyamukurikira uyu munsi yo ikipe nka Rayon Sports giye gukina na APR iyo urebye tutabeshyenye muri no komite ya Rayon kuva kuba yiyoboye kugeza abo bajyanama mbwira umuntu wavuga ngo yahagarara imbere y'abakinnyi cyangwa yagira icyo afasha komite cyanyacyo uhari ujya guhanyanyaza yaba ari nka Prosper ariko nawe udakunze kugaragara mu bintu buryo Prosper n'ushaka gukora ibirenge Prosper nawe ariko nawe reka mubwire Prosper wariwe Prosper ni umuntu ukunda Rayon pe sibyo ariko Prosper biragoye ko ubona ko atagushyigikiye cyangwa gushyigikiye uretse kugiye cyase data aho byageze bose baka none bakanabigaragaza ku mugaragaro bakirengagiza inyungu zabo za business zo kuvuga ngo ndaproteje ibi ariko ubusanzwe iyo abona ufite umurongo urimo rwose ukora Prosper araza akagushyigikira uko ashoboye ariko Prosper urebye umubano we n'iyi komite reka mbabwize ukuri ni urumamo iyi komite ayikunda urumamo ntago ayikunda byanyabyo ayikunda byo gufenta byo kugira ngo kandi urumamo byaba ari ariko nawe hari ibyo atemera ibona ngo bakoze ngo umwihere n'umwiherero rya ngo ni inama nyungurana y'ibitekerezo ngo Prosper yatanze miliyoni ibyo ni ukwikiza urenga abagabo batangaga icumi babaha Rayon Sports miliyoni n'amamiliyoni iryo kosa yararikoze nta nubwo narwikosa nuvuga ngo ya hari icyo biterere depreciation ntiyamenye uburemere bw'ibibazo Sadate hari yaratejereyo nk'umuntu utarusanzwe muri sport utarabaga mu bintu by'imipira cyane uyu retired ntabwo yigeze amenya ibikomeraho byari bigeze